kuko yarokowe n'inkotanyi uwo muntu. Philip Basabose yanagiye muri Canada ajya ahawe na Bruce n'u Rwanda niko rwamwigishije, ariko aragiye ararutatiye. Noneho niwe yirirwa kuri social media ku mbuga nkoranyambaga no kuri YouTube asebye ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu. Ubu naza no kumva navuze n'inya namuvuze arabivugaho, wampaka bikora ni nacyo nshaka, ariko nabikora mu mubeshyuse. Uvuge muti ministre Bizimana yavuze ko mama wawe afashwa na minu bumwe wowe ntacyo umuha. Soza rero mukamisha duha guhamya washimye inkotanyi nibyo rwose. Shimye umugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo waruziyoboye. Dukomeze muri iyo nzira yo gushyigikira ubuyobozi no kumufasha. Iyi mishinga twavugaga umuhanda dufata uriya muhanda ubu ngubu umuntu avibutara akanyuzo. Kera twavaga ibutari kugira ngo uzagere imyombi byatwaraga amasaha atandatu. Imodoka tuyivamo kuko umuhanda wanyereye imodoka yananiwe kugenda tukagenda n'amaguru, imodoka ikazongera kudufatira nk'imbere hariya kuri Giswi ntabahazamukaga. Ubu ngubu navuye ikibeho iminota 30 batwara aha ngaha. Kubera iki? Ubuyobozi bwiza. Murasandonyi wabigishaga kwica, Kadogi wabigishaga kwica, kuki batakoze iyo mihanda? Kuki batabubakiye ibitaro ku munini nk'ibihari ubu ngubu n'ibindi? Murebere iby'ubuyobozi bwiza bukora. Hari umugabo wacitse ku icumu ntabwo nava hano ntabivuze, witwa Philip Basabose uba muri Canada, ni uwa hano. Uwo muntu wirirwa arwanya leta ko leta nta kimariye abacitse ku icumu, akanongera ko leta yica abacitse ku icumu. Abacitse ku icumu mujye muhaguruka muvuge muti Philip Basabose urabeshye, mperukana nyina Farija ari imufasha hano, we ni profesori muri Canada ntafasha nyina, nyina afashwa na leta, ariko uwo mugabo akirirwa asebya leta. Ibyo bita gutatira igihango. Ntihazagire rero wacitse ku icumu utatira igihango, ntihazagire wacitse ku icumu wigana Philip Basabose, mbivugiye iwabo muri Shiri. Ku buryo twigeze no kohereza abantu bafarije baje basura imishinga kugira ngo turebe uko kubakira amazu uko bigeze. Kwinjira kwa nyina ngo bigasaba uburenganzira bw'umuhungu we, kugira ngo hagere hari umuhungu we nyine uhora yikanga ko baje kumubaza amakuru y'Abasabose bakangurira kutahagera no kutagira icyo bavuga. Turabizi ibyo byose, nyamara ntitwizohagarika iyo nkunga kugira ngo abantu bajye basohoka no mu mikorere nk'iyo ngiyo. Usanga umuntu n'igihugu kimubeshejeho, umuhungu we yaratanye, ariko ntabwo bari mu kuri. Umubyeyi tuzakomeza tumufashe rwose, tunamufashe kwivana mu bukene, ariko uwo nawe akigarasha. Icyo twifuza ni uko yasubiza amaso inyuma akagarura umutima akareba iki gihugu cyifuza, n'uko abanyarwanda bose babana babaho neza, akava mu binyoma, akava mu gusebanya, akava mu rwango, kuko yarokowe n'inkotanyi uwo muntu. Philip Basabose yanagiye muri Canada ajya ahawe na Bruce n'u Rwanda niko rwamwigishije, ariko aragiye ararutatiye. Noneho niwe yirirwa kuri social media ku mbuga nkoranyambaga no kuri YouTube asebye ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu. Ubu naza no kumva navuze n'inya namuvuze arabivugaho, wampaka bikora ni nacyo nshaka, ariko nabikora mu mubeshyuse. Uvuge muti ministre Bizimana yavuze ko mama wawe afashwa na minu bumwe wowe ntacyo umuha. Turifuza ko mama wawe yava mu bukene akava mu bafashwa. Uri profesori wa kaminuza uhembwa amadolari, mufashe. Yewe afasha no muri Shiraho uvuka, ako karere nako gatera imbere, gatera imbere kuko we kaguhaye amahirwe yo kwigugera kuri urwo rwa kaminuza uraminuza, kwirirwa usebanya, ubeshya, ukwiza ibinyoma, hakagira wenda n'abayoboka abantu nk'abo. Ntimukabikore. Ubuyobozi bwiza bw'iki gihugu murabubona, muntu icyo gukora, muntu aho bageza, muntu icyo bafashaho, mubushyigikire, mubushyigikire. Turifuza rero ko dukomeza tukaba umwe,
ntiduheranwe n'ayo mateka ariyo mpamvu twafashe ingingo y'ubudaheranwa tukayigira imwe mu mahame tugomba kugenderaho abanyarwanda iteka baranzwe no kudaheranwa n'ibihe bibi banyuzemo natwe rero ibihe bibi ntibizaduherane aya mateka tuba tubabwira ni ukugira ngo tuyavanemo amasomo yo gukomera kurushaho yo kurema umunyarwanda nyawe yo gufata abana tukabarera ibi bakajya babibona bo birinda ikibi bakazaba abagabo bakazaba abagore bahesheje ishema u Rwanda abantu rero nk'abasa bose ntibazabashuke ahubwo muzishyira hamwe mu mutarura agaruka i Rwanda azaze anasura umukecuru we azanamushyingura igihe n'ikigera murakoze rero mukomeze mukomere mu utwaze mu b'intwari agahinda ntikabaherane kandi nkuko nakomeje kubabwira n'ukuri muzakomeze kugushimangira no kukwigisha nicyo kizakomeza gufasha igihugu nicyo kizanakomeza kuduteza imbere hanyuma rero n'abakoze ubwicanyi nabo bumve ko leta ni umubyeyi hifuza ko mukomeza mugasubira mu muryango nyarwanda mukicuza ibyaha by'ubugome n'ubwicanyi mwagiyemo mukamisha abanyuriyemo ni ibintu bidakorwa nta muntu utoteza undi hari abakoresheje ijambo ngo bari babaye nk'inyamaswa reka nta nyamaswa itoteza inyamaswa yica ishonje imaze guhaga iri ryamira igasinzira bari babaye abantu babi ntabwo bari abantu b'ibikoko bari abantu babi ubwo bubi rero ababugiyemo babuvemo bayoboka ibyo leta ibabwira twubake igihugu cya twese kizera ko amaraso azongera gutemba mugira amahoro.